Ati kunda ubujya wananga urinanga, ndi umuntu kandi uri umungo, ndi umuntu nakurambuye ku gishushu kwa Kabagona, mwenda ibishwi n'ibinyoni bishaka kuzakunya hejuru. Ukunda uvuge nibwira abahungu ibigwi n'imyato ya Rwanyonga ewe. Yaraje Rwanyonga rwa Nikeko na Rwangotanya, ati ndi inshuti ya Rwabugi kuri Nyakarengo, nabyaje akarambara ya Karemere Gakinyundo. Ati ndi moka wamba abagome mu gitondo, akazabambura ingoma nkazabashebuja bakari inga n'inyundo ewe. Atarega burya ndi ngugu ndi ngunda ndi ingurube yarubonye warubonye ntaruhora rubarirwa n'umwanzi umukunzi akaza aje gusuhuza. Ati ndisakirikiye ku rusenge ndi ya Rugema ndongozi isokuru ningasaba isokuruza n'isangano sere. Maze Rwanyonga atuwambara n'uwambonye kukaniga kugarije imikwajya hariya kwa Cyoyina ngwiyi. Ati ntafurumbanya batatu wa gatandatu mugira impambi ry'intwari itabura intwaro kibamba nayo igarura ikibanda amacuma agomba kwiyegereza umubiri. Ati umweto wanjye kinani ingimbi cyamugumana mugumira inzovu zawugiriye ikibanga mu kinyaga ndanganda wunanura naraje mwita ikotaniro ndibushaku narutambukana maraba ibitugu byigurana imigini iby'umunda ndifashe ku kigenda nabiteye se barangirana mu nkingi na Nyamirango maze munywesha maze amata atabaye make mu Rwanda si yewe Rwahugiri. Rwabugira atarega Rwanyonga burya urashaka indi nshuti kuko inshuti imwe ntikiza umugabo. Rwanyonga atarega ndabizi Rwabugiri n'ubundi ntawakugiramo inshuti ngo yiringire ko afite inshuti y'umugabo, nawe ubugabo buterwa n'abandi. Ati ubu inshuti ngira kandi ingana ni data mwuga bwa mbere wambyaye akandera akangaragaza mu ruhame mu ruhanga rw'abagabo. Ati na n'ubu ijambo mvuga n'amatwara mfite nk'abari we nyakesha se Rwahugiri. Rwanyonga atewe Rwabugiriwe burya uri umugabe ndi umugabo kandi uri umwami ndi umwana, ariko twaganye twarwanye kandi n'ubundi amaherezo tuzarwana. Rwabugira tugize ngo iki Rwanyonga we. Rwanyonga ati ngize ngo uri umugabe ndi umugabo kandi uri umwami ndi umwana, ariko twanganye twarwanye. Aterega Rwabugiri uretse kugutinyira ubwami bwawe nta bundi butwara undusha kutandusa kurasa no kubonesha, ntundushe kuzazibukira kandi ntundushe kugenda imbere y'umutwe mu ngabo se Rwahugiri. Rwabugira atese Rwanyonga urashaka kunzungura ewe. Rwanyonga ati Rwabugiri wimbaza menshi sindi kurogota kuko sinarozwe, iyo mbishaka imbere yanjye nturi umugabo uri mwitamira kuri njye. Ati iyo mbishaka mba narabigize cyangwa se nkareka abagore baguteraga bakakwica sinkurwanire ngo ngutsindire. Rwabugira ati wansindende Rwanyonga, Rwanyonga atese Rwabugira uribagiwe ndinde nakwibutsa. Ati wibagiwe hariya kukaniga kugariga imikwege kwa Cyoyina ngwiri. Nafurumbanye batatu wa gatandatu mugira impamba, iby'intwari itabura intwaro, kibamba nayigaruye ikibanda, amacumu agomba kwegereza umubiri. Kuri ngingo na runyana nahamburiye abagore abagabo babo barandebera. Ati nishe nyirangore umwami arangororera, nica nyiramabugu umwami aramvuganisha, yewe Rwabugiri. Ati mbe Rwabugiri, atawamvugishirije ko numva inyota igiye kuzamfata, none ntiwampa inzoga nkinywera. Rwabugiri ati mbe Rwanyonga, koko nawe ubaye umugabo bigeze igihe utinyuka kunyaka inzoga, ese urabona naguha nzoga ki wa marasi, yewe Rwanyonga we. Rwanyonga tusire kumpa amazi mugezi, kuko navuka sinanyoye amazi mugezi. Umva inzoga y'abagabo yumva yose ndayinywa nyimahe, nubona ndayimaze umenye ko ndi umwana koko. Rwabugira ati Rwanyonga ntukukurebera inzoga y'abana, nguhaye inzoga y'abagabo ntiwayimara. Rwanyonga ati Rwabugiri ntukansuzugura akageni kangana gatyo. Maze Rwanyonga, maze Rwabugiri barahize rubuze gica, bararebana ingwe, ntawishimiye undi bose. Umwe aravuga ati ndi intwari, undi ati ndi intwari, ariko Rwabugira akarusha Rwanyonga ubugome, kandi akaba umurushe, yaramurusha n'igihagararo, kuko yari umwami yubashwe na buri wese. Rwanyonga rero ibyo ntiyabitinyaga, yaramubwiraga ati Rwabugiri burya ntukandebe ngo ugire ngo ndagapfa ukivugwa rimwe. Ati burya ndisakirikira ku rusenge, ndiye rugema ndongozi isokuru rigasaba isokuruza n'isangano. Burya ndi ingugu ndi ingunda, uwa ndi ingurube yarubonye, ndi ingurube yarubonye, uwarubonye ntarubara, ahubwo arubarirwa n'umwanzi umukunzi akazanye gusumuza. Maze Rwabugiri ahamagaye umugaragu we ati mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe data muryango, ese ubwo mvishe ngize ngo iki? Mugize ngo nindebe inzoga nziza y'umuzigizigi, umuzigakinyi mizavugisha umuga amagambure, gishire mu gacuma keza cy'imvura wakuri igitaka cyangwa ungunda munyaga. Maze ngo nyihe Rwanyonga yewe. Maze inzoga barayizanye, Rwanyonga arebye agacuma asanga kuzuye amahagiro, ntiyashoboraga kuyisoma ngo ayimare. Atumva rero Rwabugiri umbabariye kandi nanjye ndakubabariye, nkumeneye umumuna byakubabaza, ariko iwacu ntitunywera mu mimuna, kabe gato ushire mu kabindi we. Maze Rwabugiri abwiye umugaragu we wumva ati mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe data burya ngo ese ubwo mvishe ngize ngo iki? Ngo ugize ngo nindebe akabindi gaterurwa n'abasore babiri ngashire ku rugata rw'imidende, rumwe bakwiye igisaka cyangwa unguna munyaga. Maze ngiyo nzoga nyihe Rwanyonga yewe. Maze hari inzoga barayizanye bayigejeje ku rugata rw'imidende. Arayirebye Rwanyonga asanga inzoga ntibira, arebye urugata asanga rwuje amahagira ati yewe Rwabugiri, Ruriya rugata ntabwo iwacu turunyweraho. Fata uruhembe rw'umuheto ukome hasi ku itaka, araboneka urugata rwa gihanga cahanze inka n'ingoma. Ati kandi ushaka umugaragu uzi kumva inzoga, abanze yumve ko inzoga inkwiye. Inzoga bayikwiye ku rugata rw'imidende, bayiteka hasi ku itaka, maze Rwabugiri ahamagaye Kiniga amazi cya Sebatendatenda. Kiniga amazi mwana wa Sebatenda, ngwino wumve iyi nzoga. Araje Kiniga amazi cya Sebatenda. Rwabugira tumva rero Kiniga amazi, inzoga ugiye kuyisoma ukavuga ngo ntikwiye Rwanyonga, nasanga ari mukwiye ngakwica. Rwanyonga tumva rero Kiniga amazi mwana wa mama, burya agasozi kagusabye amaso ntuyakarenza kirazira. Ati njye ndabona urupfu rugiye kuzakubona, kuko inzoga ugiye kuyisoma ugasanga itanguye kandi utayihakanira shobuja, maze ugakanja amanywa ukavuga ngo irangwiye. Ati nanjye naza ngasanga itanguye, ndakurahira data muga bwa mbere se yewe. Kiniga amazi yari hagati nk'ururimi, ashaka uko abigenza biramuyobeye. Kiniga amazi inzoga aremera ayisoma, asanga ntiyayemerera Rwanyonga kandi ntiyayihakanira Rwabugiri, arakomeza arisomera ntiyasoma. Ntabwo yasomye nka Rwanyonga, ariko yakomeje gusoma kuko nawe yari umusomyi mu basomyi. Arasoma akabindi aragacubanyije, yemwe akarengeje mu bugenyo, aragatirimuye akagejeje mu mabondo. Rwabugira ati mbe Kiniga amazi kutakomye n'ibiti? Kiniga amazi ati nyir'ingoma, kumva inzoga ni ukwitonda, reka numva nitonze ndababwira ewe. Ati urabizi nyir'ingoma, iyo umugore atetse ibiryo bitarashya kandi atari yabyumva ko bikoze umunyu, ntashobora kubyereka abagabo. Inzoga rero nayo reka nyumve nitonze ndababwira si yewe Rwabugiri. Yarakomeje arisomera ntiyakoma, abarebye kuyisha akabindi aragateruye, yagateretse mu muryango. Atemwe bana ba Musindi na Kibanda, muze musome ntimusubira ejo mutagira ngo nariye sinabegera n'abakobwa. Inzoga baraje barayinywa barayimara, maze Kiniga amazi agarura akabindi ati cyakora niba ari akari mutumye akiziritse ku muhoro, kamwe gasiga kawuciye. Ati inzoga nasanze inkwiye ndayinywa ndayimara, ntiyari ikwiye Rwanyonga kandi nawe Rwabugiri ntiyari igukwiye. Muri mwe ntawe uri bunyice, Rwanyonga ntunyice utumvishe ko inzoga yari mbi, nawe Rwabugiri ntunyice utumvishe ko yari nziza. Ati nasanze inkwiye ndayinywa ndayimara, ahasigaye nibanza n'indi nzoga mbumvire ndababwira. Maze uwatangaga inzoga w'umunyagikari yamenye ko yatanze inzoga mbahindura urutoki. Bazanye inzoga nziza y'umuzigizigi w'umuzigaryinyo, imwe izavugisha umugamagambure, yari nk'ubuki bumaze iminsi 8 ku rusenge. Yaraje Kiniga amazi cya Sebatenda arayisoma, ageze ngo arasoma yumva ikuye umutsi wa mugika n'imanukanye mu ruti rw'umugongo ifashe ino rinini ry'ikirenge. Yarababwiye ati ni inzoga Rwanyonga kandi ni inzoga si yewe Rwabugiri. Rwabugira ategeka ko bazana umuheha mwiza wa ruvuna abataka bagashira muri iyo nzoga, nawe yari yarawukwiye igisaka cya Nkungu na Munyaga wari mu duhagiro duke. Rwanyonga araza umuseke awukuramo arawuvuna awurenza urugo, afata umuhoro aza mu rusasa rwakuze rukunze, akindura ingingo y'umugana arayizana. Ati Rwabugiri rero iwacu twarihaye ntitwagerewe, umuseke iwacu dusomesha n'uyu. Rwabugira ati: "Nta kibazo, Rwanyonga." Ati: "Ngaho rero amatama na yawe, niba ushoboye kuwushomesha soma." Arayegeye Rwanyonga, yegeye inzoga, aca bugufi. Rwanyonga ashoyemo umuseke, arasoma. Agiye gukura umusa wa mbere, akabindi kati: "Bombori bombori." Ati: "Mpa inzoga, Rwabugiye, umugabo adahaza arongeza." Rwabugira ati: "Erega Rwanyonga, burya uri igitangaza." Rwanyonga ati: "Mbe burya wandebaga ukagira ngo ndagafu kivugwa rimwe?" Ati: "Erega sinorosha, ahubwo ndakomeye nk'icuma cy'inyundo." Rwabugira ati: "Mbe wumva wumvishe?" Undi ati: "Numvishe databuja." Ngwese ubwo mvishe ngize ngo iki? Ugize ngo nizane kanywa ziterurwa n'abasore bane. Inzoga barayizanye, barayitereka, arayisoma. Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere, akabindi kati: "Bombori bombori." Rwanyonga rero inzoga yarayimazemo. Rwabugira ati: "Ni ishyano." Rwanyonga turi ishyano ko Rwabugiri kubona ugaburira undi mugabo ibyo kurya, yabirya yabimara, ukamwita ishyano nk'aho wamushimiye, ko wari uzi ko udashobora kubona inzoga zimpagije. Yawe wambwiraga ko ntazo, ko nari ntafite inda nini y'inzoga, ko kwa data muga bwa mbere zabuze abazinywa, ariko nturinde wanyita ishyano. N'iki se, Rwabugiri? Rwabugira ati: "Erega Rwanyonga," yarabonye ko arakaye. Ati: "Rwanyonga mwana wanjye," ati, "ntabwo ari wowe nita ishyano," ati, "ahubwo abo nita ishyano ni abiha kuguha inzoga nke iwanjye ko zihari, iz'ibwami ko zidashira, niyo zishize ko bavuga ko zitetse, baguha inzoga ukinywera. Si yewe, Rwanyonga we." Maze Rwanyonga baragiye, bazanye kanywa bahizi iterurwa n'abasore 8. Yarayirebye Rwanyonga, arayitegereza, arayegera, arayisoma. K'uyu musa wa mbere, akabindi katurabeho. Rwanyonga, Rwanyonga ati: "Rwabugira, inzoga nibyo twasezeranye yewe." Maze Rwabugira ategeka kuzana akanywa abahizi iterurwa n'abasore 12, ni ukuvuga nk'ingunguru nzima idaciye. Inzoga barayizanye, barayitereka. Bamaze kuzayiteka, arayegera Rwanyonga, arayisoma. Kuri uyu musa wa mbere, akabindi bagacagashije, aritonda, arayisoma. Kuri uyu musa wa kabiri, akabindi kati: "Bombori bombori." Ubwo Rwabugira aho yaramaze kumwuzura mu birenge. Maze Rwanyonga arasohotse, agiye hanze kwihagarika. Nyirakimana muka Rwabugira araza, ati: "Rwabugira, nyakugira ingoma, shebuja wa Karinga n'inyundo Nyarushara, urakomeje koko. Rwanyonga akurusha ubwenge kandi akurusha ubutwara, ari umwana w'umutindi kizira. Dore inzoga iteretse hasi ku itaka. Buriya mu nzoga mutabya mwishoka mukayitonga ngo ni ishoka ishokwa n'abagabo ntibayimare, mu nzoga mugashiramo umunanira, mukavuga ko ari umunanira igomba kunanira Rwanyonga, mugataba mwifuni iheze, mukavuga ngo ni ifuni iheze iheze Rwanyonga." Ati: "Ntiyaza ngayisamo ikica n'uruzizi, naho ubundi urirangaye, w'inzoga zose zikumaranye." Maze rero ibyo byose babishizemo vuba, Rwanyonga ataraza. Yewe, umanze n'isazi itarabonye ukuntu babishizemo. Rwanyonga yagiye kugaruka, asanga akabindi karuzuye, kari kogaboga. Rwabugira ati: "Ngira inzoga, Rwanyonga, ataregize iwanjye ntizishira." Rwanyonga aterega: "Rwabugira, ntugasuzugura umugabo kandi wamwubashye, kandi burya abantu ni ukubaha, ntawe uturanga atasogongera. Banza usomeho karyohe se, Rwabugiri." Maze Rwabugiri, kuko yari azi ko nta burozi bwica burimo, ari ukunaniza gusa, inzoga aremera arayisoma, ntiyacika n'uruzi zikabishwa, ariwe wari umaze kuyitonga ibyo byose. Rwanyonga aramubwiye atumva ara Rwabugiri, uretse kwirambira ku mashema atakiriho, burya umugabo kurya no kunywa byamunaniye, n'ibindi biba byamunaniye. Ati kunda ngutegeke kandi ngutegekere, reka rero njyewe nje gukuramo niyo nari nsigaranye, maze ngarutse ngusomere inzoga wibaze se Rwabugiri. Yarasohotse Rwanyonga, Rwabugiri asigara ari kuvuga ngo ntiwayisomura akanyabwira kunaniye. Aragiye Rwanyonga aje inyuma y'urugo, asanga igiti cyitwa umuhanga, ahagura ibabi ryacu ararizana, avugutiye muri ya nzoga. Atumva rero wa nzoga we, niba bakugize ishoki ishokwa n'abagabo, bakakugira umunanira cyangwa ifuni iheze, iriri ryose bagukozeho nturirya, ahubwo ubaye umuhanga. Kunda nguhangamure ni mwene mugabwa mbere. Yarayisomye Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere, akabindi abagacagakija kuri wa kabiri, akabindi kati bombori bombori. Rwanyonga ati Rwabugiriwe, ati ndagiye ariko se kandi usigara uvuga ngo wari wahize n'agahungu. Rwabugira ati genda Rwanyonga, ariko kandi wagenda nifuza kugira ngo tuzashyige. Rwanyonga ati Rwabugiri rero igihe cyo kuzahiga nta bagabo bahigira ku busa, nukuza abanza ukanyengera ukandumira nkanywa ngahaga tugahiga. Rwabugira ati nibyo Rwanyonga, genda nzakwengera nzagutumira se Rwanyonga we. Maze Rwanyonga aragiye, ageze mu marembo aracinyirana, agaruka atewe Rwabugiriwe yewe. Ataho kugira ngo njyane umujinya najyana uruguma, iyo mihigo tuyihige nta kizambuza kuzayikora, nakoze byinshi biterekeye imihigo nabyigeze binsinda, niyo mihigo nzayitsinda si yewe Rwabugiri. Rwabugira tumva Rwanyonga mwana wa Muga bwa mbere, nta kindi nagira ngo duhigire atarikoze kandi Rwanyonga niduhigura byibuka ko mfite ubwoba ko wasomye cyane, burya mwana wanjye intango zigera kuri 4 kuri 5 katari nje Rwanyonga wi. Rwanyonga ati Rwabugiri dore n'inyota wari uyingabije, nuko ndi busange kwa data Muga bwa mbere zabuze abazinywa. Ati ndabizi rero mugira amagambo mukagira n'ayabarenze. Ati ubwo utangiye kungerekamo ubusinzi uri kwibwira ngo wampagije, dore ntacyo warumpaye Rwabugiri, nongere ndigusubiriremo n'inyota wari uyintege, nuko nsanga kwa data zabuze abazinywa, maze icyo nkuyamye Rwabugiri, haragira umuntu uza kugusura mvuye ukavuga ngo inzoga wari ufite zamazwe na Rwanyonga kandi nanjye ntazo nabonye. Ati maze iryo jambo niryumva aho tuzahurira ntihazamera akatsi se Rwabugiri. Rwabugira ati mwana wanjye Rwanyonga ntukabone nkwemera ubutwari ngo nawe ukabya Rwanyonga. Ati kuvuga ngo ntiwasomye, ati ubu urugamba rwadutera ingoboka washobora kururwana kandi ukamenya kuyobora ingabo nka mbere se Rwanyonga. Rwanyonga atewe Rwabugiri niba ugira ngo nasinze. Ati fata rero umuheto, fata uwundi tujye ku karubanda kugeranwa. Maze Rwabugira abyemera yishimye, ati nicyo ngukundira mwana wanjye, nkunda kutihishana ubutwari. Rwabugira icyari kimushimishije yagiraga ngo bagere ku karubanda, maze amurasa mwice ngo bageranwaga. Rwabugiri yitwariye imyambi 3, Rwanyonga atwara umwambi umwe rukumbi. Baragiye bageze ku karubanda, Rwabugira ati: "Mbanza Rwanyonga." Rwanyonga ati: "Simbanza umwami, kirazira, mbanza we mwami nyiri u Rwanda." Maze Rwabugiri akunze kuzatamika arafora ati: "Zibukira Rwanyonga." Rwanyonga ati: "Rwabugiri, watamitse ndi kukureba." Yarafoye Rwabugiri, ashiramo imitongo, ashiramo amahagiro, arafora uruhembe rw'epfo rugiye kuzahoberana n'urwa ruguru. Yarekuye rero umwambi wajya waka umuriro. Rwanyonga hejuru, umwambi ujya hejuru, ajya hasi, umwambi ujya hasi, ajya hirya, umwambi ujya hirya, ajya hino, umwambi ujya hino. Yarawitondeye Rwanyonga, arawitegereza, uraza arawureba, awutega ikiganza, awufatisha urutoki ruhera. Atese Rwabugira urareba, ati: "Ngaho nyongera." Iyo umugabo adahaza arongeza. N'ubushize narabikubwiye, kandi iryo jambo nsanzwe ndikubwira. Maze Rwabugira yongera gufora umwambi wa kabiri, ashiramo amahagiro kurenza uwa mbere. Yarawurakuye Rwanyonga hejuru, umwambi ujya hejuru, ajya hasi, umwambi ujya hasi, ajya hirya, umwambi ujya hirya, agarutse hino, umwambi uragaruka. Yaciye ikibungo, umwambi uragica. Rwanyonga arawitondera, uraza ugiye kuzamwegera, awutega ikirenge, awufatisha ino rero, ati: "Rwabugira, nguhegeje mu biganza byanjye no mu birenge." Ati: "Conyongera umwambi wa gatatu ngwereke icumu twanje uvuge impangara ku ngango n'uwo rucogoza inzovu zawugize ikibanga mu kinyagandaganda wunanura naraje guhita ikotaniro ndibushaku narutambukana mara ibitugu byigurana imigini ry'umuhunda ndifashe ku kigembe nditeye se barangirana munywesha amazi amata atabaye make mu Rwanda. Icyo gihe mpabwa impundu n'abagore, niyeretse abagabo. Maze Rwabugira akunze kuzafora umwambi wa gatatu, mwokagira imana mu Rwanda mwashiramo ibyahe n'ibyahehe. Yarawurekuye, waje usumbya amakariyo yari yarashe yose, murabyumva. Rwanyonga witegereza ugiye kuzamugera imbere, awukubita uruhembe rw'umuheto ugwa imbere, arawutoragura, atewe Rwabugiri. Ati: "Kayice burya iva mu kanwa ka nyirayo, reka nkurashishe uwawe muyo wandashe, kuko nkurashishije uwanjye ntiwagusiga." Rwabugira ati: "Kora ubusa Rwanyonga, maze nkurashe gatatu, ndi umwami nyiri u Rwanda, sinaguhamya, wowe uteze kumpamya uri umwana w'umutindi." Rwanyonga tugize ngo iki Rwabugiriwe? Atugize ngo iki Rwabugiri? Ati: "Mbese ahubwo ni ukumbwiye." Ati: "Niba ari ibyo rero itegure, kuko n'imbabazi nari ngiye kukugirira ndazikubye." Yaratamitse Rwanyonga agejeje gatatu, umwambi ni uwa data mugabwa mbere n'umuheto ni uwa sokuru, ugasaba isokuruza sangano niwe murashi. Jye Rwanyonga sinzi kurasa, sinzi no gufora, singira n'umuheto. Maze rero abarashi ntibawuhushe Rwabugira mwene Rwogera nk'agahindiro ka Mibambwe. Yarawurekuye rero umwambi waje waka umuriro. Rwabugira hejuru, umwambi uje hejuru, ajya hirya, umwambi ujya hirya, ajya hasi, umwambi ujya hasi, agarutse hino, umwambi uragaruka. Ubwo bamuramutaha atangiye gutaratamba, abyina ari nta mashyi, yemwe icyuya kiramurenze. Rwabugira arasimbagurika, umwambi wagiye ugana ibirenge, kuko Rwanyonga yari yawubwiye atari ko wa mwambi uratajya Kabarore ariyo ntangamuganzanya, ariko ntutange amarira mu gihugu. Yari yawubujije kugana mu cyica, ariko kandi ngo uzagaragaze inkovu. Umwambi wagiye wihita ugiye kuzagera kuri Rwabugiri, ufata ino rinini ry'ikirenge uricamo kabiri. Rwabugira agwa yicaye. Rwanyonga ati: "Terura." Rwabugira ati: "Besha abagabo," atariko kandi shahu nteye umusare. Rwanyonga ati: "Rwabugiri, ntimukirarire ngo mwitere amageki kandi babahamije, wandashe gatatu uwo musore ntiwawunteye, nkurashe rimwe ino rinini riracitse, mbe nongeye byagenda bite si yewe Rwabugiri?" Zabonye amaraso ya shebuja zirarakara kugira ngo zikize Rwanyonga na Rwanyonga, dore ko Rwabugiri yari afite ingabo, yari afite bene nyirabarara, bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe, akagira bene nyirakanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugaca iranguruye ibironge, akagira bene nyirakinywa kimwe cyanywaga uruzi bugaca rukamye. Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri, yari afite Kayidenda agasore karasa na Kidendagiza ku rugamba nk'agasize inkumi mu ruhimbi, akagira Karaveri Kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyaterewe. Maze Rwanyonga abonye ingabo za Rwabugiri zirakaye, aterega Rwabugiri ibyawe sinabikangwa.